Tubaha ikaze kuri Igihe Sport. Hano turi ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kanombe, aho tuje kwakira ekipe cyangwa se abana bakina umukino wa karate bakubutse muri Namibia mu mikino nyafurika. Navuga ko bitwaye neza mu byiciro byombi bari bagiye guhatanamo, icyiciro cy'imyaka 17 ndetse na 11, harimo umusore bita Tony ndetse n'undi bita Savio. Nabo abo bose rero, ubu Savio akaba yaratwaye imidari 2 ya zahabu, haba muri kumiti ndetse na kata cyangwa se bizwi nko kwiyerekana ndetse n'ibindi byo kurwana. Undi nawe Tony akaba yaratwaye imidari 2, harimo uwa zahabu ndetse n'uwa feza. Aba bose rero tukaba mu kiganiro twagiranye kigufiya batangaza yuko batangiye gukabya inzozi zabo ndetse n'intego nyinshi, babona ko imbere ari heza. Ni mu gihe n'ababyeyi nabo bagize iyo batangaza, ndetse na Guy Rurangayire warubayoboye cyangwa se wari n'umutoza wabo muri iyo mikino, nawe atangaza uko aya marushanwa yari yifashe muri rusange. Rero nibyo ugiye gukurikira muri iyi video. Savio, uvuye muri Namibia mu irushanwa nyafurika, uzanye imidari 2 ya zahabu. Ni irushanwa ryari rimeze rite? Irushanwa ryari rimeze neza, hari harimo abana benshi bakomeye, gusa twebwe twariteguye cyane. Niki cyagufashije kwitwara neza haba muri kata no muri komite? Icyamfashije mbere ni inama abasense baduhaye mbere yuko tugenda, icyo cyamfashije kuba nabasha kuba natsinda. Hanyuma mu bakinnyi benshi mwahuye bari bakugoye cyane n'abahe bakomoka mu bihe bihugu? Oya, ni abana bigeze batugora, twagiyeyo dusanga turanabarusha cyane, twaranabatsinze. Nicyo utekereza se gituma mubarusha cyane, harimo iyo ntera ikabije? Gituma tubarusha, icya mbere ni club nziza, iduha discipline, icyo cya mbere. Hanyuma rero noneho uriyumva ute kuba uzanye imidari 2 ya zahabu ku myaka 17, uhagarariye igihugu, ubu intego noneho za Savio ni izihe muri rusange? Kumva nishimye cyane, kandi ndizera ko yuko n'ikindi gihe tuzagenda tuzatsinda kurushaho, tuzagenda turi nka ekipe twese, kandi twizera ko tuzatsinda. Tony, uriyumva ute nyuma yo kwegukana imidari 2 mu mikino nyafurika muvuyemo muri Namibia? Ndi kwiyumva neza, ndishimye cyane. Niki cyagufashije gutsinda abo mwari muhanganye? Ni Imana na sensei wari kumfasha akambwira icyo gukora. Hari uwo mwahuye wakugoye n'ubu kibuka? Oya, nta n'umwe. Ese niki cyatumye bose mubarusha cyane? Utekereza ko ari iki? Entraînement zinshi twarakoze cyane, turakora cyane cyane. Ariko nyuma rero yo kwegukana imidari 2, ushaka gukina karate kugera kuri uruhe rwego? Inzozi zawe ni izihe? Hari umukinnyi wifuza kuba nkawe? Ushaka kuba njyewe njyenyine. Nagira ngo mbanze mbashimire kubona mwaje guha morale bano bana, ni ikintu cyiza cyane. Baba bavuye mu marushanwa, ariya marushanwa n'amarushanwa mashasha yatangiye, amafederasiyo ya karate atandukanye mu rwego rw'isi. Aya rero hari n'izindi zagenda ziza. Iyi ni harimo ibera Cape Town, iba buri kwezi kwa 4. Hanyuma iyi ni nshasha yatangiye mu kwezi kwa 9 ya South Africa part, harimo turiho turiga n'uburyo tuzakora ya East and Central part na North part, so abantu bakazajya bakomeza bazamuka, ko noneho ziba zirimo ibyiciro byose kugeza ku bavetera. Rero abana benshi barimo n'abana Namibia, amaklube yose atandukanye yaho, ariko na menshi ya za Cape Town, ya za Pretoria, amaklube yo ku rwego rwose abafunguye, nta muntu baheza, uraza mugahatana, biba bifunguye. Ubwo rero natwe twari twagize Imana turitabira ku bufatanye bw'ababyeyi, ku bufatanye bwa club yacu n'abatoza. Rero ikintu cyadufashije kugira ngo dutsinde ni imyitozo. Urumva twari tumaze hafi amezi 2 muri summer camp, abana bacu twabatozaga kuva kwa mbere kugeza kwa 5, saa 3 kugeza saa 6, bari bakomeye, fiziki yari iri hejuru. Kandi noneho nka Tony we yamaze gukora competition zaba iza hano mu gihugu, bafite imidari yo mu gihugu ya mbere, Salveria mu gihugu yari uwa mbere muri catégorie ze. Urumva rero nka Tony we yakoze na championnat du monde yo kuri uru rwego, ntiyabashe kubona umudari ariko yari yabashe kurenga amajonjora ya mbere. Urumva rero ni uguhozaho kugira ngo abana bazakomeze batera imbere. Uko tuzakomeza gutera imbere rero, turifuza ko abana buri cyiciro cy'imyaka ye azakomeza kukirushanwamo ku rwego rwa Afurika, urwego mpuzamahanga, kugeza igihe azagerera muri senior team ari umuntu uzi competition kandi ashobora gutsinda amarushanwa. Aba bana uvugana nabo bakunda ko bafite inzozi zo gukina équipe nationale. Umuntu yakibaza ni iki gikurikira kuri bo nyuma yaho batanga icyizere ko batanayo bayifite? Ikintu kiba gikomeye buriya ni ukugumana umwana. Talent kuzibona, ukazishyira ku murongo, ukazitoza, kuzigumana nicyo gikomeye. Niho hakenewe ubufatanye bw'inzego zitandukanye kugira ngo umwana wabaye sélectionné ku rwego rwa club, agakora amarushanwa ku rwego rwa club, akaba umushampiyo mu rwego rw'igihugu, hagati aho amaze kugera 17 andi n'amasomo atangiye gukomera, ageze mu wa gatandatu, ageze mu wa gatanu secondaire, kugira ngo adata umurongo wa kimwe muri byo, tukamugumana agakomeza ya discipline y'ishuri, agatsinda amashuri ye neza, akanasoza n'ibikorwa bya siporo, kuko aba batangiye kugira amarushanwa akomeye aba ari mu rwego rwa Afurika, mu rwego rw'akarere no ku rwego rw'isi. Aho rero niho hazajya haba hakeneye imbaraga zo gufatanya kugira ngo wa mwana tutamubura, kimwe kikamira ikindi. Aho rero niho tuzakenera gufatanya n'abandi, hanyuma abana bacu bakizija mu makipe nationale atandukanye cyangwa mu makipe ya université bakinira. Byose burya birashoboka. Ni ukuri twabyakiriye neza cyane, kuko ntabwo twizeraga ko ashobora kuzana imidari ibiri. Nk'uko nawe yabyifuzaga. Ubushize bari baragiye Scotland, bagaruka nta mudari bafite, ariko arambwira ati: "Mama, ubu ngubu ngomba kuzana umudari." Ndamubwira nti: "Kandi Imana igufashe kandi bizakunda." Ariko yaradutunguye tubonye azanye imidari ibiri, umwe ari muri kata, ari no muri kumite, afite gold na silver. Turabishima, turabishimira Imana kandi tukabishimira n'abatoza bose na groupe yose ya SGI, kuko yabitayeho, irabatoza, kandi abana bagenda neza, bagaruka amahoro. Turabishimira Imana cyane. Hari ababyeyi bagikumira abana kujya muri siporo, bakibifata nk'ibintu ngo by'ububandi, ngo ishuri ritarimunanira. Kugeza wowe, feedback ya Tony imbere yo gutangira gukina karate n'ubu ngubu, waba dutandukanyiriza umuntu? Icyo nabitangaho ubuhamya ni uko karate ni umukino mwiza cyane, ni umukino utuma umwana aba active, ni umukino utuma umwana agira discipline, kandi no mu ishuri agakurikira neza. Nta kindi uretse gusa kumukurikirana. Naho ubundi abavuga ko ari umukino w'ububandi, ntabwo ari byo, ahubwo utoza umwana kugira discipline no gukurikira no kuba active. Murakoze. Message yawe rero noneho, iyo ubona karate ubona ijya he? Ni iki wakwifuza ko akantu kari ku mutima uvuga ati: "Aka kantu gakosotse, ibintu byarushaho kumera neza"? Icyo nakwifuza ni uko ababyeyi babimenya, bakabyitaho, bagashyira abana babo muri karate kugira ngo babashe gutera imbere, hanyuma n'igihugu kikawumva uwo mukino, kikawushyira imbere kugira ngo babashe no kubafasha, kuko hari abana benshi. Ni ukuri, iyo mbonye muri club ya SGI hari abana benshi bashoboye, ariko kubera ubushobozi bukeya ntabwo babasha kujyayo ngo bakore competition. Naho ubundi urabona ko twatwaye abana babiri, kandi ni ababyeyi ku giti cyabo bifashe, baracontributinga, abana bashobora kugenda. Ariko iyo twari dufite ubushobozi bunini, n'iyi midari twari kuba dufite n'imidari irenze n'ibiri n'itatu. Ndishimye cyane. Umwana wanjye yatangiye karate afite imyaka 3. Yagiye akajya yirebera ubunyugunyugu, agenda akura. Yagiye mbyizeye, nzi yuko ashoboye. Ahubwo mu Rwanda niwe watwaraga imidari, nari ntegereje ahubwo hanze uko bizagenda. Nari ibyiteze, ariko ibyishimo ni byinshi cyane, ndanezerewe. Ubona ari iki rero kimufasha kubona uwo musaruro? Ikimufasha, muha umwanya agakora siporo igihe cyose, ntabwo ajya asiba, hanyuma akagira abarimu beza. Ndashimira Samurayi, ashimira umugabo witwa Runo wamufashije akiri uruhinja. Hego, kandi na Samurayi iramufasha cyane, kandi nawe ni ibintu yakunze. Hari ababyeyi bagitekereza yuko kujya muri siporo ngo ishuri birata bimunanira, araba abayemo hazamo akantu ko kunanirana n'iki, abantu bagifite iyo myumvire n'icyo bababwira? Abantu bafite iyo myumvire baracyari inyuma, kuko nkanjye ntuye mu Biryogo hariya ku isoko, uburere bwaho buragoranye. Umwana wanjye atari muri karate yaba yaranywa urumogi, aba no mu bindi nk'abandi bose. Bituma ahubwo karate bituma abana biga neza, ubwonko bukajya ku gihe, bigatuma akurikira amashuri neza kurusha n'abandi batajya muri siporo, kuko iyo ujya muri siporo wiga neza n'ibintu byose bijya ku murongo. Abatajya muri siporo ni ingorwa.